ko nkeje ubundi mirutse kubona saga kuri mu baby ngo niba ara mu baby w'umusire yitwa ni hari yakuru umwe babamo judging ngo ngo uburyo bavuze mu cyongereza uriya ari proud y'ibyo yavuze ikinyenzi nuko message yatambutse yumvikanye aho go mu blaming icyo cyongereza uvuga kinshi kikubeshejeho mbere yuko mu judging icyo cyongereza uvuga kikubeshejeho nuko uvuga ngo umuntu afite ubuzima bayemo na ufite ubwo ubayemo hari ibyo ukora bisaba umumenyi bwinshi ariko bitakwinjiriza hari ibyo umuntu akora bisaba umumenyi buke ariko umwinjiriza none se ubukumbwira ngo wavuze icyongereza kinshi nta n'igihe umufite kuri konti yawe uracyavana ukajya nyabugogo n'ibirenge ibyo bimaze byaruta wo icyo utanye ni ugusigara judging ibyo umuntu yavuze we byavuga ubwira abande se ni bande bakuze ikintu kinshimisha kugeza uyu munsi kabisa mbishimira imana uko ngiye kuryama nuko mbyutse nuko abo nifuzaga kuba nkabo icyo gihe uyu munsi nanjye bifuza kuba nkanjye so nta kindi bya cyabi byayo si ibintu gukora no kwizera ibyo nkora no guha respect abakiriya abandi ya jama ashize iminsi mbona atangiye kujya haza umubebe wakoragamo inzara avamo arambwira ati nufite ibikoresho by'inzara arambwiye kuzukora inzara nta kuntu afata kano kumba ukagakoresha ntangira gukorera ababebe wo muri Mateusi inzara ariko nasigaga verinisanzwe hashize iminsi kubera ko aho hantu umupeti yakoreraga mu gitega uwo mujama twari tumaze kumenyana arambwira ati sano hantu kubona ari sarisokoza akabona umuntu w'inzara urimo kandi David yambwiye ko ubizi nta kuntu wazuka ugakora ewe hantu nkigera mu gitega nakoze inzara ziba inzara nanjye noneho wa murongo nifuzaga nabonaga abandi batondesheje sana natendeka fo ariko nyine icyo gihe life yari ikiri danje ko twakoraga inzara z'igihumbi hakaba nuje akakubwira ati none se ko mfite sengusa nta kuntu hamanagura ugahita usigira ibyo byose ko gukeneye ibiceri noneho njye Kigali nari namushya bya danje ibaze ko natagaga mutima na mitege ikanjyana kwa mutwe bakanca sengusa nyuma naje kuba nanjye ibandi ry'umujyi nkayagenda navunjishije nk'abadesa esanse yari itarazamuka nayishyuye desa ntabwo ari ukukubeshya kuko none se reba hano kwa nakoraga no kunama nkuru urubyiruko nacungaga amatara ushoye none nanjye uyu nguyu ndamugarizamo mukubite mu imbwega nkahita mukubita desa zanjye akanjugunya kwa mutwe abantu bigenda bihinduka kabisa ngira chance abantu nakoraga inzara amakora n'amadurede abakiriya barankunda uburyo naje kwisanga mu mujyi rero nakoreye uwo mukiriya yizira uri rapa niwe namukoreye dread arambwira ati rero ibintu ukora n'ahantu bikorera ntago ari sawa shaka ukuntu ujya mu mujyi ya mbitekerezaho muri covid ya mbere nibwo nari ndi home wa mutipe nakubwiye wabanje kunyakira mu mujyi janvier isuku igira isoko amata agira gitereka akubwiye impamvu y'umwari sinamureka sana agenda avuga amata y'inkari hariye mu buranga ruta namusana inyange mu mutima wanjye ni ikirombe kuko aruta zahabu ni feza mu bashoramari ninjye bosi w'uyu mwari dutangira tubasuhuza abakunzi bacu nshuti mukunzi tubana ku biganiro byacu bya Kamere TV show ariyo twahinduriye izina ikaba yitwa KTV Nkuhayikaze aho uri hose mu gihugu wowe ugifungura ikiganiro ndagusuhuje cyane kandi nkwifurije umunsi mwiza niba ugifunguye ku manywa nkusabiye umunsi mwiza hanyuma nimba ugifunguye nijoro nkwifurije ijoro ryiza aho uri hose uyu munsi rero twabatumiriye umutumirwa mwiza cyane arasa neza mu by'ukuri ndabizi neza yuko nawe numureba uri bwishimire kumubona uburyo agaragara n'umuhanzi tugiye kumuha ikaze ku biganiro byacu atangira twibwira nkuhaye ikaze ya nitwa TID niyo mazina benshi banziho ariko amazina yanjye by'ukuri ni Tuyishime Innocent aribyo TID bivuga ati bivuga ta ivuga tuyishime i ikavuga Innocent da ikavuga Dread Master kuko nabihuje na business ya
isuku igira isoko amata agira gitereka kubwiye impamvu y'umwari sinamureka sana yenda avuga amata y'inkari hariye mu burangaruta namusana inyange mu mutima wanjye n'ikirombe kuko aruta zahabu n'ifeza mu bashoramari ninjye bosi w'uyu mwari indirimbo yitwa murikira nayo iri kuri YouTube channel yanjye wow mwabyumvishe ni ugutwikwa umunsi kabisa urumva umuhanzi arashoboye ndiko mbyumva arashoboye kandi arabimerita atugendeye uko agaragara ndashaka kumubaza kugira ngo uhitemo izina byagendeye kuki kugira ngo amazina yawe yatandukanye ntubyite izina rimwe washingiye kujye kugira ngo uhitemo izina wita cano yango cyangwa se uha indirimbo ya ni ukuvuga ngo amazina urebye ntagatandukanye cyane ko nyine tu ni impine yatishime inosa none Dread the Master na akazi nyine nkora namenyekanye cyane kuri Dread igitekerezo cyo kwitwa Tuyishime Inosa cyazanwe n'umufana wanjye nyine tumukiriya arambwira ati nyine cyo kwitwa TID yarambwira ati njye nkunda guhamagara mu mazina yawe yombi ariko reka njye mbihina nkwite TI noneho nza kumenyekana mu gukora Dread cyane kuko nagiye nkorera abahanzi batandukanye ba Okama ba Okama Mistake Yuhi Mike wamamaye inyamamare n'abahanzi benshi ba Didman n'abahanzi benshi noneho nkorera Izira uri rapa ni wombwiye ngo izina turigire Dread the Master kuko hari Dread yari afite zitari sawa azikuraho mushyira izindi nzimushyizeho arakonfirm aravuga ati no uzi gukora ibintu byawe biri perfect reka noneho uwunge nkwise Dread the Master na Instagram yanjye niyo wayise Kigali Dread the Master ya Nshatse kuvuga yuko ukora na Dread ziri karite zimeze neza hanyuma se niba ukora Dread kuki wowe ntazifite ntabwo abacuruzi bose bamwe inzoga abacuruzi icuruza inzoga bazimu utazikunda nubwo zikunda ya ndazikunda ariko igihe none se nk'iyo look ntabwo nari nyifite ariko nayishyizeho so na Dread rero igihe nikigera nzazishyiraho kuko ujye uri umusani cyangwa se ukaba uri nk'umumodo ntabwo imyenda yose wayambarira rimwe ntanubwo amakwafi yose washyiriraho rimwe bivuze ngo uyu munsi nshyizeho iyi look ejo tugomba gukubitana nogoshe ejo tugakubita na sutamarasta that why na Dread ntayishyiraho sinzayishyiraho by the way urasa neza thank you nawe urasa neza urasa cyane ok reka twinjire mu kiganiro cyacu rero ndashaka kubaza watangiye music ryari ese mu kuva wamara kuyitangira icyo yaba imaze kukugezaho ku buryo n'udukurikiye muri aka kanya ashobora kumva ko industry ya music hari icyo yamufasha ubwo uratubwira nimba industry ya music hari ikintu imaze kukugezaho cyangwa se hari byinshi imbogamizi ihura nazo turaza kuzigeraho ariko uratubwira ese nakahe kamaro ka music cyangwa se igihe umaze muri music niki kintu yaba yamaze kukugezaho ya ni ukuvuga ngo umbaje ikibazo cyiza music kugeza uyu munsi ntago ndasarura ku matunda yayo ariko I believe ko bizakunda ni ukuvuga ngo rero music ubujye imeze music ni nk'umwana ntago wabyara umwana uyu munsi ngo uhite witega ibirenze azakora ahubwo umutega iminsi igihe kikazagusobanurira yo njye sa nuba ngo njye music nayikoze kuko nyikunda ngira na chance nsangana imana mfite kuko natangiye kumva ko naba umuhanzi muri 2004 ariko bitewe n'uko icyo gihe kuba mu ntara cyangwa mu byaro hari byinshi utekereza ukabona kubikora biragoye music ntabwo nyimazemo igihe kirekire kuko hari n'abantu benshi tuzanye ariko batazi ko ndi umuhanzi ariko tuwe nizeye ko hari umunsi umwe bazabyuka bagasanga byahindutse bitewe n'ibyo mbateganyiriza maze igihe gito muri music kuko indirimbo ya mbere nakoze ni rip ya Jay Polly atabaruka urumva ubwo ni imyaka 2 gusa atirafi 3 maze kuyikora mbona feedback ibaye fresh ndongera nkora murikira ariyo ari anagwaye akapera mu kanya maze gukora murikira ubushobozi bwari bukemitanye kuko nayo nabikoze tukiva muri covid ariko ngaho no reka mbikore nyine nta kundi ko nubundi nta wundi muntu uzabikora usibye nje tukimara kuva muri covid ndihiringa birakunda mba nkoze iyo bita robine ariyo ndirimbo nshyashya iri kuri YouTube channel yanjye maze kuyikora noneho ibindi bindi abafana barayikunda cyane kabisa nanjye ndebye uburyo video yayo ikoze uburyo production yayo yakozwe nyine audio ndavuga nti wow ibintu ni sawa cyane kumbi nimbikora bizakunda
So kugeza ubu rero nta muntu naca intege kuko nge ntago nabango na spendinze byinshi ntibyakunda ariko ntago ko nabahanzi benshi ba Bruce Melody ba papa cyangwa ba nde bose ba Kenny Solo tubamenyeje wundi muri 2020 na muri 2020 abenshi muri covid cyane cyane ubwo bamenyekanye so ibintu byose rero bisaba igihe wakumva afite impano byakora ariko gusa music isaba time ibirimo ikenera amafaranga kandi menshi uko buri kintu cyose ukoze kiba gisaba ko ugomba gutanga amafaranga atari make ya ikintu cyose ukoze kuri music ni ugusipendinga urumva rero nkanye ndacyari youngster ntago ndahasoringa bikaze bya danje ariko waba ufite inzozi wese ntago yacika intege ko buryo you giving zap ugitangira hari igihe handushyiriye akadoma rero biba bitangiye so rero ubu tuvugana ntago navuga ngo music kuyikora yantwaye byinshi cyase wenda nta ndabona nta future nyitezeho ko ntago ndaba umustari cyane ngo mvuge ngo narashoye birarenga cyane kuko iyo ndebye ejo undi hari umupetsi wa turimo tuganira arambwira ati wowe uranarenze niba ufite sub igihumbi ukaba ufite abasubs indirimbo ya mbere nakoze ifite 2025 views birenga ya kandi ntago nigeze urumva ntago nayi promotinze niyo yari yo nakoreye Jay Polly iya kabiri nakoze nimurikira kuko iyo nta ni nkaho yaflopinze kuko ni video lyrics ariko ntago nabyo mbivuge ngo yaraflopinze kuko harabayirebye batari bake noneho robine yaje ari ibindi bimaze kugira views ziri mu 600 kandi ntago nigeze nyitwikira bya danje ngiye ku mateleviziyo ya danje cyangwa ama radio ya danje abafana nyine banje banyabo ni bariya tu kuko tuvuga ni 2025 beba yarabanye nyine tu nkakora show bakaza urumva ni arena igice cya arena bivuze ko nyine tu nta mpamvu ntagira iki ntashyiramo imbaraga cyane ahubwo buri mufana yose uko ibisiganiro kuri KTV ikintu cya mbere agomba gukora ni kimwe akore subscribe akore comment akore shares ndetse ibintu byose bisabwa kugira ngo nshyigikire nyine ndebe ko nzamuka mbikore kuko buriya abafana nabo nibakajya batu blaming uyu munsi ni urugero ufite KTV nuko kugira ngo ugereze abanyarwanda amakuru atandukanye y'ibintu bigiye bitandukanye showbiz mbese ibintu byose ubuzima bw'abantu muri rusange cyase ikindi kintu nyine ubona ko cyagira abanyarwanda kamaro cyase n'abandi bantu batuye ku mugabane so niba ukeneye kwishima ubugomba gutanga ibyishimo nyabanze badushimisha kugira ngo tubashimire ya ni ukuvuga ngo rero aka kanya umufana wumva ko akeneye kubona ko mukorera ibirenze n'ibyo yabonye kuko burya ibyo nakweretse n'ibyo wabonye konzi ariko ibyo mfite mu mutwe nibyo byinshi kurenza ibyo uzi konzi so rero niba ufite amatsiko cyase kubyibuze kunseduriza umwereke n'ibyo bindi biri muri njyewe nyereka love show me love kabisa noneho nanjye nkwereke ibirenze ubu tuvugana kabisa umuntu witeguye kumva music ya TID official ndi mu gikoni kandi ngiye nteka ntekera bose abirabura abazungu abakecuru urubyiruko nyine uri mu gikoni icyo neye kugira ngo ugabure abantu baryoherwe ubu ugomba kumenya ngo abantu bafite amenyo bararya ibi abana bararya ibi abasaza bararya ibi nyine ugateka tu ibintu byose ubundi bife ukayizana yuzuye buri wese akikoreramo ewane kabisa ya ushoboye n'icyo ashoboye mwabyumvise rero TID ibyo tubwiye official nane bagiye kugashyiraho ariko nako ni ingenzi ndumva ubusobanuro duhaye buhagije ahubwo ngiye kumubaza se ni muntu ki wavukiye muri Kigali wavukiye mu muryango wifashije ku buryo ubona support yo kugira ngo ukore music ibereye abanyarwanda ku buryo yarenga n'igihugu cyacu ikaba international uratubwira uburyo ahana amafaranga ushobora kuyakura kugira ngo ukore ibintu birenze nk'uko uvuga ngo buri wese n'ikigero cye n'abari umukecuru n'abari umusaza n'abari umusore buri wese yibonemo muri iyo ndyo wadutegure ya ni ukuvuga ngo ntago navukiye mu muryango uciriritse navukiye mu muryango wifashije ariko wabahinzi n'aborozi kugeza uyu munsi rero hari ikintu ubona ukabona wacyaka umubyeyi n'icyo ubona ukabona utacyaka umubyeyi ya njye ndakihiringa ku giti cyanjye nkakora ibyanjye ibaze ko na mama amenye ko ndi umusani nta n'amezi birashize ni ukuvuga ngo rero njye ndakihiringa ku bushobozi bwanjye bwo gukora ibihwanye n'ubushobozi bwanjye ningera kuri average yo kumva ko nkeneye support ku mubyeyi nzamwegera ngo ni dore ibintu bimeze gutya na gutya ugomba kunsupportinga gutya ariko kugeza uyu mwanya
ikibazo cy'ibyo mora mfite ndihiringa bigakunda ariko kugera nko kubimbwe nago navukiye Kigali ndu muvantara ariko Kigali kuyigeramo nyine abenshi nyine urabizi ni bantagari bakavukiye cyana umuntu ugiyigeramo ngo yifuze gutaha ntekeza sinzi niba nabonye muri covid muri covid ziko abajama bemezaga ariko hari abatahaga ariko ntago hari n'abatarataga bitewe n'impamvu ntago hari n'abamaze nk'imyaka ine atavugisha nk'iwabo ugasanga ndavuye iwabo azanye imyenda mu gikapa isubijeho muri envelope ari ikibazo niyo myenda wenda yazanye yarashaje nyine ukabona ko life ari abantu bagera Kigali bagasamara ukabona ko nyine tu Kigali kabakurura bakibagirwa aho bavuye cyase icyabazanye ugasanga umuntu nk'uwo nyine ni wa muntu ariko ndavuga nti kuko nabanje kuba muri Kigali nkora muri Virunga hano Nyabugogo ariko Kigali nkayibamo nyitinyamo nakwishyura inzu bitagora bitakunda najya nkora ngataha mu ntara kuko nagendaga mu modoka y'akazi mu gitondo na nimugoroba none nimwe nzakwicara nse niba umuzunguzaya ashobora kuba muri Kigali acuruza ibintu bihanye n'amafaranga ngiyeyo yarasiyo yanjye njya ku munsi gutinjye kuba Kigali ntabishobora rimwe ndavuga nti no gukorera abandi kambe nse n'ubihagaritse magarika akazi ko gukora muri transport nakataga amatike icyo gihe kuko nyuma byaje no kubaho mbasharuwa muri safari ibyo mbivamo ndavuga nti no ko nize inzara n'amadred nyine nize saro ya nize saro ya dressing and beauty woman ndavuga nti ko nabyize reka nzi ari byo nkora ndebe ko basi ubuzima bwanjye bwa uko mbyifuza nkaho mu buzima buri freedom niba ari aho nkeneye kujya nkajyayo niba ari cyo nyine gukora nkagikora n'abanje gutanga impamvu zitandukanye ya mamagara mu mujama King Beth na respecting a line up ko ari muhantu bamfashije kugeza aka kanya ahambira ati ntari bi ngiye mbi Kigali ariko mbana n'abandi bajama babiri bavukana uguzaza tubane ntari bi natekereza ndabane se umujama wanje abi Kigali abana n'abandi bantu kandi ambwiye ko muri chambrette ntabwo ndi bugende gutya ngo njye kumwituraho gusa reka basi naye ndebe ikintu najyana niyo nubwo wenda ari babirashobora kuba badafite materi ihagije ubwo ni batatu njye mfata matera mfata kuvurira mfata amashuka n'imyenda ndaza mageze nk'uko nabitekerezaga nsanga niko bimeze mpita mfata matera yari chambrette nini cyane yari inzu kugira ngo umenye ko Kigali ari danje nabimenye ambwira ngo kiriya cyumba ubona habamo umumama nshuti yanjye ntabwo byari byoroshye none ariko uwo mumama ikigutangaza namaze ukwezi ntaramuca iryera namubonye ari ku muganda ku munsi wa icyumweru cya nyuma cy'umuganda cy'ukwezi nibwo namubonye si umumere uko nuba ngo yazaga naryamye nkabyuka yagiye noneho icyo cyumba ndavuga nti rero dore nazanye matera yanjye icyumba ni kinini dukate mu rukuta afite irido rinini rinini cyane mpita nditambikamo njyewe rero tugumana matera yacu n'abavandimwe bagumana matera yabo hashize iminsi ababonye akazi muri Kenya abonye turi bane twari abajama gusa nyine umumere nawe yari inzu ifite de chambre na salo ubwo mama yari afite icyumba cy'iwe natwe dufite icyumba cyacu ya jama nta hantu duhurira ubwo ni ukuvuga ngo biba byaga ari byo guhura twahuraga muri salo ariko ubwo twahuraga nk'abajama umumere namubonye ari ku muganda kabisa nibwo namubonye nabwo ari mu masuku nongeye tena kongera kumubona ku munsi wa nyuma w'ukwezi ku cyumweru cya nyuma ya usibye ko ntamaze n'igihe kirekire ntamaze amezi atatu uwo mu bro yaramfashije abona akazi muri Kenya nibwo nari nkigera nyine muri Kigali abo ariko before yuko ajya muri Kenya yabanje kunyara nabyinti rero nge ntago nakwicara hano naje mu kazi anjyana mu mujyi arantembereza tugira chance tugera atukigera inyamira hano mu mujyi kwa Rubangura ndavuga nti rero nge ntago nahita njya mu nzara kuko nzi kogosha kamanze nogoshe gukora mu nzara ntago napfa kugafata kamanze nogoshe kuko narabyize byose kandi ntekereza ko nimara nzamara nimara ukwezi ndi kogosha ya nibwo nzahindura icyo gukora ahambira ati ntari bi anjyana muri saro muri bitaga Texas ariko akenshi twahitaga ku musaraba kuko umuntu we umukwaferi wagafashe muri uyu mujyi wenshi yabanje kubambwa aho ku musaraba bayise ku musaraba impamvu bayise ku musaraba nyine ni handi kubava byabaga bigoye kubona umukiriya mwaba none uri mushyashya wabwiraga umuntu ngo ni karibu kiri ukora iki ndogosha ngo hapi ngo ntabwo ni bwogosha nubwo kujya ngo gutera ishyaza rya danje yarabona ntabwo ari bwogosha ukabona hise ajya gutonda umurongo kandi umuntu agiye kureba yicaje nk'abantu bane batanu
Ah, Imana yanjye ntabwo nako naje mu kazi koko. Wambabariye basuramunuka muhindura ibitekerezo. Basi nanjye akareba ko naje mu kazi. Ukabwira undi ukabona urayo sekirita akaba kwirukankanye ntabwo byemewe guhagarara hano nshuti yanjye. Ah, life iba life nabonye noneho live uko biri kumera ubanza n'undi busubire home. Ya noneho jamashi iminsi ariko ngira chance umukire waharankunda ndamushimira kimu ntago nk'inzoga sinywa n'itabi abakiriya benshi ugasanga ruvuga ati se nk'uko afrikana akanyogosha ari kunuka itabi cyangwa inzoga kamara kunyogosha numva nameze fresh wanshakiye umukwa feri muzima nkaheza mwabona ravuga ati uyu mupeti najya kogosha ngenda nuba kumukiriya umwe babaragwiriye hashize nk'ukwezi uwo mupeti abagiye hanze arambwira ati rero mbonyikira ka hanze ariko ntago ndi bugusige gutya dorora cyane mushya siganye inshuro y'inzu ukwezi kumwe kandi ndabona ukwezi anyishyura ngiye uko byaza umusaruro ewana yakwishyuriye muri ya gato cyangwa ahanye muri ya gato ni ukuvuga ngo nibwo bushobozi nyine yari afite uko nyine yabonye akazi y'umutungo yari ugomba kwambuka kujya mu kindi gihugu urumva bisaba process ya ndavuga nti nta kibazo anyishyura ukwezi hari harimo n'ukundi ubwo ababiri ndakora ngira chance abakiriya batangira kuza batangira kunkunda uwo nkunogoshe akaza n'undi gutyo gutyo hashize iminsi ewana umusaraba mbona bitangiye gukunda noneho kabisa ndimo ndabamburwa gahoro gahoro gukora umusumari umwe umwe uretse kubwira umukiriya ngo aze akabyanga n'izihe mbogamizi aba kwa feri zitari izo bakunze guhura nazo gukumva nk'umukiriya bwa mbere niyo mbogamizi ya mbere kuko nta kizere abafite kuri umukorera ibintu ashaka ariko icyiza cyabyo karana iyo ukoreye umuntu aba ari product ushyize hanze abandi ntabwo umenya iyo baturutse ya umuntu wa mbere ukorera bisaba kumwitaho cyangwa bisaba kumwitaho kabisa ewa nukuri iyo bwabaga kabisa ari n'ibishoboka wamurema kugira ngo ubone ko hari icyahindutse mbo ntago kubera ko nawe aribwo yari agiye ntabwo ari guhita agafata we ikintu yakoze yasigiye ibikoresho yakoreshaga by'inzara mbo ngira chance nkimara kogosha ntago nogosha igihe kirekire nogosha nk'ukwezi kumwe kwezi kumwe na yanzu nayo duceri narakoreyemo abantu ntukuramo njya mbona agashamburete njya kukishyura nishyura shamburete nyibamo njyenyine nyivamo njya mu icyumba nasaba nyine ko ubuzima bwendaga buhinduka ya ubu nyivamo nayo njya muyirenze uko umusaraba ugenda uhinduka kabisa byamuma ko nanjye mpindura life naje wo kujya mu nzara mbifashijwemo n'umujama bita Janvier naho twahuriye muri resitora tuba inshuti turaciringa mbwira uburyo afite saro twakorana mpageze nawe nahageze mbanza kogosha ariko purusa ziwe zari ziri hejuru kuruta aho nakoreraga mbere Texas mbo ngezeyo ambere umuvandimwe arambwira ati rero ntari ibi wowe uzajya ukora gutya na gutya kama n'abakiriya kabisa mpageze birankundira kabisa ariko naho masanga nyine rya abakwaferi benshi kabisa batendeka noneho kuko ababura abakwaferi naba naho abadanje harya bavuga ati nimuhereze umukiriya wanjye harya yo umukorera ibirenze bikarangira mu ntwaye abana jama kemeza gatendeka nka batanu kandi ziko waje mu kazi nta n'umwe ufite rimwe nkaza walayi ukabona ukure nk'umukiriya umwe ugakora semana yanjye kuko kubona kigali ndi mushya nta kuntu noneho wandemera nanjye bigakunda ikintu kinshimisha kugeza uyu munsi kabisa mbishimira imana uko ngiye kuryama n'uko mbyutse nuko abo nifuzaga kuba nkabo icyo gihe uyu munsi nanjye bifuza kuba nkanjye so nta kindi bya cyabibyaye usibye ni ugukora no kwizera ibyo nkora no guha respect abakiriya banjye ya jama hashize iminsi mbona hatangiye kujya haza umubebe wakoragamo inzara avamo arambwira ati nufite ibikoresho by'inzara ambwiye ko uzi gukora inzara nta kuntu afata akanukumba ukagakoresha ntangira gukorera ababebe bo muri mateusi inzara ariko nasigaga verini isanzwe hashize iminsi kubera ko aho hantu umupeti yakoreraga mu gitega uwo mujama aho twaba tumaze kumenyana arambwira ati se hano hantu ko ubona ari sale isokoza akaba nta muntu w'inzara urimo kandi David yambwiye ko ubizi nta kuntu wazuka ugakora ewa nahigera mu gitega nakoze inzara ziba inzara nanjye noneho wa murongo nifuzaga nabonaga abandi batondesheje sana natendeka fo ariko nyine icyo gihe life yari ikiri danje ko twakoraga inzara z'igihumbi
akaba nuje akakubwira ati none se ko mfite 500 nta kuntu hamanagura ugahita utsigira ibyo byose ko gukeneye ibiceri none nge Kigali nari namushya byadanje ibaze ko natagira mutima na mitege kanjyana kwa mutwe bakanca 500 eh nyuma naje kuba nanjye bandi ryo mujye nkanyenda navunjishije nka badesa esanse ari tarazamuka ari je mutayishyede eh nayishyo desa ntagaruka kukubeshya kuko none se yabano kwa nakoraga no kunama nkuru urubyiruko nacungaga amataro shoye none nanyi yunguru ndamugarizamo mukubiteye mwimbega eh nketa mukubita besa zanye akanjugunya kwa mutwe cyo bana bigenda bihinduka kabisa ngira chance abantu nakoraga inzara amakora n'amadred abakiriya barankunda uburyo naje kwisanga mu mugi rero nakoreye uwo mukiriya yizira uri rapa niwe namukoreye dred arambwira ati rero ibintu ukora n'ahantu bikorera ntago ari sawa shaka ukuntu ujya mu mugi ya mbitekerezaho muri covid ya mbere nibwo narindi homu wa mutipe nakubwiye wabanje kunyakira mu mugi janvier ansanga aho mutena nicaye hanze turi gutera story dukina ikarita turacinga nyine bisanzwe arambwa semeze bite na bintu mu isi kubera ko covid nabaye magaritse ntago ndi gukora ariko ndashaka nifungura nyine nzongera ngo arambwa ati se wazaje mu mugi ariko nkumva ko mu mugi kujyayo bisaba izindi mbaraga bizansaba igishoro cyinshi binsabe kwishyura iseta nyine tunkumva ko nakuraje yatuma njya mu mugi byarangiye gute rero yarambwiye ati uza nubona time uzaze nkwereka ahantu nkorera amisha ko ariwe nyiraho ko nyine twe yari twarakuranye bwa mbere arankunda ngiye kugenda ndamusezera nta kintu twapfuye ndamubwira noke ntari bi ndafotora ndagapostinga abakiriya bamwe hari nabone naragiye mbura bitewe nuko bambwira ngo salon nkoreramo nzi gukora ariko ahantu nkorera ntago bahaza kuko ntago ari proud yawo ya arambwira ati rero ikintu cya mbere ugomba gukora ni kimwe ariko mbere ho gato ntarava mu gitega umujamo wo mu gitega nawe yaramfashije kuko yabanje kumpa amezi abiri yiseta for free anyubakira life kabisa na niyo isaha ndamurespectinga kuko ari muntu bamfashije namaze gukora nyine covid igita ikijyamo umujamo amazi kumpa igitekerezo uyizira uri rapa ambwira ati hano hantu hakoreye wajya upostinga n'abantu bakara post zawe n'ibintu ukora bikaba interesa kuba bakugana nyine tukuru tuko ukorera hariya gufotora umuntu akavuyo iki kona ntago bisa fresh ya ninjira mu mugi ndakora nawe ngira chance mu tipe yarampishe ko arahe ndakora ukwezi kwa mbere kurashira mona ntanyishuje kwa kabiri kurashira mona ntanyishuje yarambwira ati wabanza wibake ukwezi kwa kane none uko ari kabimye baba jama twabanje gukora none umunsi wa mbere njyayo baratunguye umubebe wa mbere arinjira uwa kabiri arinjira uwa gatatu arinjira uwa kane arinjira ese mani iminsi wamaze tutari kumwe wagiye kuraguza nawe ni wapi mani umupfumu wa mbere ni Yesu ewan ndakora kabisa ewan bigeze igihe hantu nakoraga mbona ko hambanye hato ya go nari maze kuhakorera amezi agera kuri atanu biba ngombwa ko nimuka njya hejuru handi gukora ahantu hisanzuye naho ndahavanjye ahandi kugeza ubu ngubu ndikorera mfite ahanjye nkorera ahanjye urumva yuko umusaraba rwose wabatuwe ariko umuntu wese wavuye ku musaraba batagatifu narabatuwe kabisa ya ya thanks ni kuvuga ngo ni iki kintu gishimisha kubona umukiriya wamukoreye wowe ni iki kintu kikushimisha umukiriya akubwiye ati ni nk'igiki nyine gituma wiyumvamo imbaraga zo kuvuga ngo ejo nimba narindi hano ejo bundi nzaba ndaha bitewe n'umukiriya wakoreye ya nuko wenda tumenye vuba ntabwo nabona uko utajya ureba stati zanjye igihe cyose nshimira abakiriya banjye byaba mu magambo turi kumwe byaba kuba postinga kuko nibo bangize uwo ndiwe ya ni ukuvuga ngo ikintu cya mbere gituma nishimira ko noneho ikituma nishima kurushaho iyo nkoreye nk'umukiriya nkabona mpaye undi nkumva arambwiye ngo ni kanaka wampaye namba yawe none wawo bya bintu nakoze nyine byagize agaciro ya nuvuga ngo ikintu cya mbere kinshimisha kikaba motivasiyo ni ukubona ko ibyo nkora babikunda kandi umunsi ku munsi bakagenda bazamo abandi bakiriya bashya ibyo nyine bimpa imbaraga byo kubona ko nzatera imbere kurushaho nkazanakora ibirenze kurushaho kuri ubu natangiye nsiga verine zisanga ubungubu tuvugana muri verine 100 nkaba nta na verine n'imwe isanzwe mfite hari aho byavuye hari n'aho byageze kandi hegaye no gukora ibirenze ya
Nizihe mbogamizi se umuntu ukora inzara ahura nazo? Ntagira urakora nko mukiriya akakubwira wankoreye nabi mukaba mwaserera. Mbo mu kazi buriya mu kazi ni nk'ubuzima busanzwe naga abantu bose babanezeza. Haruza ugasanga wenda mbo nta mukiriya wari wamwira ngo mukoreye nabi ngo dupfike. Ahubwo wenda nk'untekereza twashwanye kubera time. Hariho mu gihe umukiriya aza akagushyiraho pressure. Kandi asanzwe ufite nk'abandi bantu cyangwa ugasanga urimo umukora akubwira amagambo menshi yogero nge ntabwo mbikunda ndaguhagurutse ukikomereza nkasigarana nyine ufite umwanya wo gutegereza. Muri make ni uko ufite abandi bakiriya benshi. Ya ariko nibwo baba badahari wo kugira ngo ngukore turi guterana amagambo byatuma ko byarisika kukubwira nabi cyangwa ukambwira nabi bigatuma ngukorera utishimye nanjye ntishimye n'amafaranga nk'ayo ngayo nta blessing yavamo biba bisaba kugira ngo burya erega akazi ni ubuzima. Niba rero uje kunyaka serivisi nuko utabishoboye. Niba ngiye kuguha serivisi nuko hari ibyo ufite ntafite. Nagomba kurespect iyo time yawe n'amafaranga yawe. Ukarespect ubumenyi bwanjye na time yanjye kugira ngo duhane serivisi mu buryo bunoze. Yeah. Muri make amafaranga menshi ngiye nk'umuntu uri gukoresha interview amafaranga ukoresha ya music amenshi ava mu gikorwa cyasa ahubwo 99% kugira siko nta kandi kazi ngira ko muziki utaratangira kubumemba. Okay, muri make abantu badafite akazi karaho abenshi nge nabyize mbipinga kuko nabyize 2014 na 2014 ariko natangiye kubikora mu mpera za 2019 ariko ubu tuvugana nta kandi kazi muri iki gihugu wamamo ngakore. Impamvu nkubwiye gutyo urubyiruko muri iyi minsi n'akazi rufite ni nayo mpamvu agenda haboneka ubujura haboneka ubusambanyi haboneka abasinzi badakora ukibaza amafaranga bayakura he wamuganiriza ati nabuze akazi kandi noneho njyewe nzi neza ko gukora music cyangwa ugakora audio na video ari ibintu bisaba amafaranga menshi. Nkibaza nti nimba ushobora gukorera umuntu inzara ubwo dread warazirese wenda nabyo urabitubwiraho ukabasha gukuramo amafaranga yabasha gusohora indirimbo iri igaragara amashusho meza nabonye kuri TV yawe muri make watubwira ngo salo ni akazi keza katunga umuntu kakamubeshaho kakakugira uko usurasa neza nabikubwiye. Muri make uradusobanurira saro yatunga umuryango nawe ubwawe ibyo ukeneye ikaba yabiguha. Yatunga n'ibenze umuryango. Saro wakubaka inzu, saro wagura imodoka, ese nubwo buri kimwe cyose ukeneye mu buzima bwawe bwa buri munsi yaba today cyangwa se future yawe. Ubikoze neza yaguhindurira amateka. Kuba tuvugana niba natangiye nishyura iseta ya veni nkaba nishyura iseta ya magana nkaba mu nzu iri hejuru y'100,000 ntabwo urumva ko irimo akazi. Ikindi kandi nk'uko babivuze niba mbasha gusohora video iri hejuru ya 1,000,000 n'igice kuzamura hafi ebyiri harimo akazi. Icyo biba bisaba ni ukumekinga ashobora ko ibintu ukora ubizi cyangwa se ukabikora ubikunze nako harimo akazi n'abantu cyane ko ikintu nsigaye nkunda cyane abajene barabipingaga ariko ubu nibo bari kubyiga cyane kuko ni ukuvuga ngo na akazi utajya mu kazi iyo wagize chance abakinyine ibyo ukoze bakabikunda urakora kikakurenga kuko niko kazi gasigaye gahemba menshi aba muhanda ukomeye ufite ya usa neza ya ibintu nk'ibyo yaba umukobwa cyangwa umuhungu wese wakumva ko afite iyo purpose ubwo ni tutagushyira nimero ku kiganiro uzashaka azaduhamagara kumwigisha biroroshye nta kibazo ntabwo uca amafaranga menshi umuntu kuganya ashaka kwiga abikore yave mu bushomeri. Buriya rero hari umufilosofi yavuze ngo data ukennye areba quantity ariko data ukize areba karite. Ni ukuvuga ngo rero iyo ukeneye karite uraguhenda kuko nta nubwo kwanza karite ihenda kuko nyine ubuguzi ikintu kizaramba. None se ubu niba umuntu yishyura 10,000,000 kwiga guhera materineri kugeza kaminuza ubu tuvugana akaba nta kazi afite. Umuntu w'ishyumi 300 cyamagana n'agakora inzara cyamagana 200 hari n'uko burya wafasha n'umuntu ubumenyi ntago rimwe mu ngubugurisha hano wakwigishiriza ubuntu ubonye ubwo bushoze ntabwo afite ariko afite ubwo bushake icyo wakimufasha ariko ntekereza ko aba akeneye kwiga
ntago yavuga ngo amafaranga ni menshi ko nta menshi atashira nta na make atagwira ahubwo management niho bipfira ese aya mafaranga ntanze kuri iki kintu ngiye gukora ikintu kizambyarira umusaruro wo ukabishyiraho umutima ko wari waza akayishyura akaza kiguye umunsi yaje akabireka ariko ubu nk'abapeti nigishije abenshi bafite akazi kari kubahemba hejuru y'amajana hafi 200 urumva ko ikintu kiza rero nuko mbere yuko njya gukora ikintu banze making sure kugikunze ese abo ngiye kubikorera nzabaha ibikwiriye cyase nzabaha ibyo mfite cyase birenze ibyo mfite naho kuri iyo mpamvu yo kubona amafaranga menshi ntabwo yabari menshi ubikeneye turadiringa nareba ubushobozi afite nkamufasha kuko nanjye mbyiga nanjye ntago nasorinze kuko nabyize nyine tu nishyurirwa nta kibazo ariko njye kugeza uyu munsi ahantu ubwo navuga ko kugera aho ngeze uyu munsi gukora ibyo kuko ntago ibyo nkuru uyu munsi natangiye ariko mbikora ahubwo nanjye arabonegereye bitewe n'ibyo nshaka gutanga ku soko baramfasha abo bamfashije iyo ndebye ko ntabyo nabahaye birenze nibyo bituma nanjye ukeneye kwigamo ubumenyi burenze ariko atampaye birenze ya hanyuma mu kazi kawe ujye ugerageza ku managing time wavuganye n'umukiriya 90% nicyo kintu cya mbere kuko ushobora no kumpamagara ikikosa ntakora n'ukuza ntuze cyangwa ntambaye ariko kumwe ndabanza ngo njye gufata breakfast aba nigiye mbwiriwe akazi kawe ugaha agaciro karenze ya akazi kanjye niwe boss wanjye mbaye ntagahaye agaciro surumva naba ndinde ni byiza cyane abantu b'iyi minsi ushaka kukureba gutya nibyo ngiye kukubaza ukawamwita umusore kandi wenda ari umupapa wenda utabizi nagira ngo umare abantu impungenge si uri umusore uri umugabo ufite abana uracyagaburirwa nk'uko wavuze ati ubu mba muri geti irenze ubwo abasista kugira ngo bamare impungenge cyane ko muri ino minsi abagabo babuze oya abagabo barahari ahubwo hari igihe ujya usanga umuntu abagabo baratari wenda karite yiwe cyangwa ugasanga abagore bari si karite yawe ngende umusiribateye ndacyari umusore ndi ku isoko oya ntago nshakisha ntabwo nshakisha mbese uracyari umusore uri ingaragu ya kuba uri ingaragu ukaba umaze kugera ku ntambwe ingana gutyo wumva nta mbogamizi bizagutera ukaba wajya nko mu biyobyabwenge cyangwa se ukajya mu zindi ngeso zitari nziza uratubwira uburyo ubyumva muri wowe mbo ibyo buriya reka nkwereke iyo wiyizi bituma ukora ibintu nyine nk'uko wabiteguye ntekereza ko buriya njye ntanga mbona ko abantu turi mu buzima butatu hari abantu babaho bafite ibyo barwanira hakabaho nabo badafite icyo barwanira bamwe twita ba nothing to lose aba nothing to lose ni bano bantu ujya usanga wenda bibera ku mihanda ujya usanga umuntu nk'uriya we ikintu kibaho ikintu arwanira cya mbere ni ukubaho gusa ukwanza no kubaho ntabwo abyitaho we n'ubuzima kuko nuba ngo arwana no kurya gusa kuryama ntumurushye no kurya arya nabi niba wenda abonye desa z'ibishyimbo ubwo ni uko naryama ubwo araba ku gipangu cy'umuntu ariko iyo uriho ufite abandi bantu ubereyeho cyangwa uzaberaho ubu ntabwo uba ugomba kwitwararika ukamenya ngo ndiho uyu munsi ariko ejo hari abazankomokaho hari famiye nakomotsemo ngomba kwitaho ibyo byose iyo uzi ko ari ibintu biri ku mutwe wawe cyangwa ari amashami ari ku mizi yawe icyo gihe icyo ukora uritwararika ko nk'uyu munsi nakuranye n'abantu benshi banywa inzoga ariko sindashyira inzoga mu kanwa kanjye nakuranye n'abantu benshi banywa itabi ariko sindashyira itabi mu kanwa abantu n'igihe umuntu akureba luke agahita kujajinga ariko buriya ikintu kimira imana nuko imana ireba ku mitima ariko abantu bo bareba inyuma ya ni ukuvuga ngo bitewe na wenda n'ahantu uba uri gutegura kujya ni wowe uba ugomba gutegura n'ibyo uzanyuzamo hari impamvu rero nabyibuze uyu munsi ngiye kuri KTV ariko ngomba kujyana nahinduye luke kugira ngo n'umuntu abone ko byibuze ibintu ndimo mbimerite ya kuruta kuvuga ngo urambonye ngo yashyizeho ibisatsi ngo yateretse ubwanwa ngo anywa itabi ngo anywa inzoga no kuko nkuvuga ngo ubona abenshi muri culture za kirasita
ubundi rasta aba ari umuntu uri innocent kuko uzari nk'abantu bafite nkabura nko muri Jamaica akenshi niho abantu bafite amadurede menshi ku isi ngirane hari ahantu usanga aba people bahari inyangamugayo kurusha bano bantu usanga bafite udupara nk'abajanviye bo kudufera kuko nago atunga direde ngo bikirara ngo police mu kirano none muri iki gihugu cyacu ntibyanatera kabiri bisaba kwitwararika ntago atunga imisatsi ngo police mu kirano busaba kwitwararika ukirinda ikintu cyaguza n'inzego za leta ugakora ibintu bikuza mu nzira ya nyayo ukujyana nka kujyana ibyo nibikura kuko buryo akenshi usanga mu buzima bwacu abantu cyane cyane nko mu kiremwa muntu abantu benshi usanga bafokasinga ku buzima bw'abandi ariko batazi ubwabo ko nkeje ubundi merutse kubona saga kuri mu baby ngo niba ari mu baby w'umusire yitwa ni hari yakuru umwe ba mu judging ngongo uburyo yavuze mu cyongereza uriya ari proud y'ibyo yavuze ikinyenzi nuko message yatambutse yumvikanye ahubwo mu blaminga icyo cyongereza uvuga kinshi kikubeshejeho mbere yuko mu judging icyo cyongereza uvuga kikubeshejeho ni ukuvuga ngo umuntu afite ubuzima bayemo na ufite ubwo ubayemo hari ibyo ukora bisaba ubumenyi bwinshi ariko bitakwinjiriza hari ibyo umuntu akora bisaba ubumenyi buke ariko bumwinjiriza none se ubukumbwira ngo wavuze icyongereza kinshi nta n'igihe umufite kuri konti yawe uracyavana ukajya nyabugogo n'ibirenge ibyo bimaze iki byaruta wowe icyo utanye ni ugusigara ujajinga ibyo umuntu yavuze wowe ubwira abandi se ni bande bakuze mbere yuko ucira umuntu urubanza abanzure ko ibyo ukora bihagije urebe ko nawe ubwawe wihagije urumva ya ko sinzi tano umubehari umubebi tweza kuganira ambwira ngo ngewe ngo buriya ujye ubona ngo nk'abasire ngo simba akunda ngo nk'abasha dibu ngo bande ngo indaya eske ubu tuvugana wowe nturabikora n'umunsi umwe ni indaya umwita indaya ariko life arimo uyu munsi wo kwigira mwari n'igihe bizagutwara imyaka nabwo ukarinda upfa utabigezeho ya ariko we ibyo akora ese ubwo buraye umushini uri siri kuramutse ubikoze byaguhira nk'uko byamuhiriye making sure ibyawe niba bigutunze ubone ko wenda byibuze kubicisha abandi amazi kandi nubwo wavuga ngo urabicisha abandi ntabwo bizo ngo umunsi niwe uhagaze neza ko iminsi duhinduka nk'icyo munda mu gitondo ubuzima ni nk'amaterasi ugomba kuzamuka wagera imbere ukamanuka gutyo so ntekereza ko rero ikintu cya mbere nta muntu wari ukwiye kujajinga undi mu kintu runaka ahubwo ya bitewe n'uko agaragara kuko uko uri kumbona uyu munsi ntabwo ariko ejo nari imeze mbere yo kujajinga ngo uyu munsi duhuye banza umenye last time yanjye ngo yari imeze gute bizaguhereza umurongo ngenderwa wo kunshira urubanza niba ari ukungira inama ungira inama niba ari uku kunyankuraje ubikore ariko umanze umenye ngo last time yanjye imeze gute urumva ni byiza cyane uvuze kuri ari akuru uburyo bamujajinze nawe atanga ibisobanuro ku mbuga nyinshi zigiye zitandukanye agaragaza ko yabivuze bigatambuka asaba imbabazi abantu ariko si binakwiriye kwisobanura ntabwo zira mbazi zari zikwiye gutangwa kubera ko mesaje yaratambutse ariko umuntu atanga ibyo afite cyane hanyuma nta hari amakuru yandi ari kugenda acicikana kuba pasiteri abapasiteri wabo bavugaho iki nshingiye ukuntu ugaragara hari idini ufokasinga aho bati njyewe ndahanga nsengera ahanga bitewe n'uburyo amakuru ari hanze ahangaya abapasiteri njye ndi umukatoliki ariko idini rya ryo ryose ndaryubaha gusa njye ukuntu nteye usibye n'idini no mu buzima busanzwe ntabwo njya mfata igihe cyo kwita ku muntu cyangwa se ibintu umuntu akora njye menye ibyanjye kuko usanga babandi bigira abana b'intama ariyo mirizo y'inzoka babandi bigira abasare arizo ngona zo mu mazi kuko akenshi na kenshi hari umupasiteri umaze iminsi turenzinga cyane uriya ni yongwe na hari n'undi wundi wavuze ngo niba sinzi ijambo avuze ntabwo narisubiramo ngo uzakine n'intuza zaso wo gukina nanjye ntabwo biriya ari ijambo umuntu w'umupasiteri akwiye kugira imbere y'abantu ngo avuge ese niba ubona ko ubundi hari ikintu abanyarwanda bataramenya hari umuntu utegereza ko kuza imbere ya kamera gutya ari ibintu nyine byo gutwika ariko burya hano ni ku karubanda ibyo uvuga utekereza ko utwika
hari igihe ejo ako kanya aribyo bizakugaruka muri life yawe bikagira n'ingaruka ku muryango wawe. Ubu tuvugana ndi gukora kino kiganiro, ariko nyuma y'imyaka 15 cyangwa 10 nzaba mfite umwana mukuru ukeneye kureba cya kiganiro. Kumva ngo nakoze ibi ntago ari ishusho nziza cyase, ntago ari sound nziza umwana yazakura kumva mu matwi yo kumva ko arafite umubyeyi uri seriye. So kuba uri umupasiteri ukavuga ngo nakagire gutya na gutya, byagenze gutya na gutya, sinzi, ntago kubona ukuvuga ngo hari abantu batacyubaha idini nubwo ari abapasiteri. We akumva ko kuba nyine afite abantu buriya abantu b'ikigihe naje gusanga, sinzi abantu bize akenshi usanga aribo akenshi bafite ibitekerezo byo kuyobwa cyane kuruta abantu batize. Ko niba uri umuntu wize, ko usenyerwamo abantu bize batandukanye, ariko gute umuntu ajya sinza kandi kaboro nabonye kumpatera ariko kuvuga ngo shatani ngo isashi niba ngo warakoze kugira gute waracitse. Oya ntabwo njye birabi, none se ubwo reka nkubwire, umuntu ikintu cya mbere pasiteri aba agomba gukora ni ugutsindisha satani, mbese uko byamera kose nicyo kintu cya mbere ukabivuga ukabisubiramo. Buriya rero icyo mbona cyo hari abapasiteri bamwe na bamwe baba batazwi akagerageza gukora dega kugira ngo abashe gutwike abashe kumenya kara na gatwiko, kuko ntago wamira ngo uvuga ngo shatani nimwe ngo shitani ngo yanashimwe uko yadukijije again and again. Oya kara na gatwiko. None ikintu nawe cyane impamvu mubwira ngo abantu benshi ninjije yarabivuze mu mukiristo yahise azamura amaboko azamuye amaboko, none undi waje kumuhagarika yaturutse ku ruhande yumvise abisubiyemo inshuro ya kabiri hafi ya gatatu, ariko hari umukiristo yahise azamura amaboko ugasanga rero akenshi ugasanga kenshi sorry gato hello. Urumva ntekereza ko nyine idini ntago riba ari ngombwa, kuribamo ni sawa, ariko kutaba imbata y'idini kubundi kuba imbata y'idini nicyo kibazo, ariko kuba wasengera mu dini runaka none subu si twakuze batubwira ko za Israel ariho tuzatura nyine ariho umuntu nyine twifuza kuzaturamo uri paradizo, none uyu munsi bamumarishije ibisasu tugiye kuzeza zavukira mu gishwati. Urumva ya hari umutumiye mu gisanga ngo Israeli ngo irinzwe n'ibisasu bya kirimbuzi ngo ariko ngo Rwanda turinzwe n'Imana ya Israeli, ugasanga rero kwize none sara samadina ari kubikora, ntago wambwira ngo kumuzi usanga abasilamu ngo barwanya intambara ngo za ngo ni jihad. Niba uri umusilamu ukumva ko umukatolike kora ko mudahujuriri uri burimbura ubwoko bwe n'idini rye, umukatolike no kumva ko ari burwana iyo ntambara y'umwuka wera ngo yarimbuye n'isi icyo gihe ninde uzakira. Nta nukuvuga ngo ikintu nemera cyo ni kimwe, niba ufite imyemerere yawe uba ugomba kwihama n'ubwawe, kuko ushobora kujya gusenga ugacumura ariko njye rero mu rugo sinshumure, kuko ntabwo ntekereza ko umuntu wagiye gusenga ari kunyagirwa azabona umukire amutambutseho n'ama we akagenda ari kunyagirwa kubona umukire amutambutseho nta mutwaye ahubwo amuteye ibyondo, uwo muntu azasenga afite umutima umwe. Urabwira umuntu ngo nsengera uri mu bukode afite etaje uraje ngo nagusengere, ese ubwo kuko umuntu urisiri ko azagusengera wo ibyo urimo ufite uririramo arabikeneye, ariko uje noneho gusaba n'ibirenze kandi wakiri hahandi, uwo muntu yagusengera mu buhe buryo? Fata umwanya niba utekereza ko Imana yumva buri wese uyisabye, kandi ibyo Imana umuntu asabye nibyo imuhereza. Fata umwanya wawe uganire n'Imana yawe uyisabe ibyo wumva ukeneye mbere yo kujya kubisaba uriya muntu, kuko uriya muntu akenshi hari igihe uzamusaba uburyo ntabwo ibyo dusaba ariko tubihabwa, hari igihe usaba umuntu wenda akaguha yiciragura wenyine kugira ngo akwikize umuvi mu maso, ariko ntabwo Imana ibyo bintu yabikora. Iyo uyegereye ukayiganirira ukayibwira ibyawe gutega amatwi, ntekereza ko rero abapasiteri hari abari seriye tuzi bigisha ukavuga ati wawu bagitwaza aba ba bushingira kuki ko bavuga kuki orega reka nkwereke amahoro mbivuga, nta wenda akenshi nta muntu ujya ubura ikosa, ariko impamvu mbivuga bo ni ukuvuga ngo erega umuntu kwiba akakwiba mu bwenge, none se umuntu araza kukubwira ngo ngo njye
ngo zana amafaranga ngo ugiye muri Amerika ubwe kuke giti nta n'umufamilia we n'umwe arawerezayo urumva ese wo kujyayo biranze Amerika tuzi ko hari igihugu cy'isezerano urumva ngo turi turo ngo bana mugabo ibaze ukazana miliyoni yawe ngo ubaje kubisengera ngo bana mugabo oya bira n'ubujije nge ntago mbifata nk'ukuri kuko Uzabantu baba muri etage ikintu bangana? Urumva? Uzana baba muri etage ikintu bangana? Bira n'ubugoryi. Ubwo ubone ngituro nemera mu buzima ngiyewe ntanga nishimye. Ni turo ryishimye. Yumviye ku mutima kuvuga ngo ngiye gutura wenda kubwo maze igihe runaka nkora ndi muzima iri turo nkana risengera. Iryo ni ryo turo umuntu akwiye gutura. Kuko akenshi ari umufilosofe niba ari Karl Marx yaravuze ngo amadini akaba yatunze abantu ariko abantu nibo batunze amadini bivuze ko rero abantu benshi bajya gusenga kenshi abantu binjiye mu mana kenshi usanga ari nk'amapanje akenshi na kenshi tubabona ku mihanda cyane cyane nk'abarukore ugasanga aragiye iyo ari kubwiriza abantu barimo kubwira afite stress z'akazi ntabwo bari kukumva urumva uri ku muhanda ugiye mu modoka uri kuvuga umuntu yasereye arimo yifite ibibazo njye ari umupasiteri twigeze kuganira nabwira ni iryo jambo ntuzongere no kurivuga yarafashe akana ko mu muhanda arakabwira ngo uheruka kurira ryari akana kati na mu gitondo narize akabwira ati rero humura amarira yawe kuva uyu mwanya ararangiye burundu ntuzongera kurira babwira neza pasiteri ntuzongera kurira ukundi ugiye kumwica ngo yawe ngiye kumusengera nese ugiye kumusengera wakabanje ukamenya impamvu arira iyaba byibuze mbere yo kumwereka ko imana izakora ibitangaza wakagombye kuba byibuze umugaburiye ko wenda yarize afite inzara wakaba umugaburiye ukamwereka urugero rwiza ko nubwo arira ahangayitse ariko hari abandi bantu imana izajya yohereza ku ruhande nyine bakamugirira neza akabona koko iyo mana ibaho nibyo bitangaza bibaho uravuze ngo uramusengeye nta n'igicari kijyana umuhaye umutesheje umwanya karasagahinda umwongere sibwo ari guhogora ahubwo ni ukuvuga ngo niba ari ugusenga imana tujye tuyubaha tuyisenge mu buryo bwa nyabwo ariko kuvuga ngo tunafashe erega burya ni ukuvuga ngo akenshi ntekereza ko iyo wowe ubwawe ufashije ni blessing kuruta uko wavuga ngo uragiye ufashe miliyoni uyitanze mu rusengero kuko hariho nk'umuntu utanga ayo mafaranga kandi mu muryango we harimo umwana birukana ishuri hariho umuntu yambuye ayo mafaranga yagombye kwishyura akayakoresha ibindi bintu ntabwo aba ari sawa abantu bagomba gusenga ariko bagashyiramo ubushishozi tuba tugira ngo mugire n'umutima wo kumva n'ijambo ry'imana mumenye aho muva n'aho mujya ubwo rero nashaka kubaza ati yayidi inzozi zawe ni izihe wumva ushaka kugeraho ni izihe nzozi zagutse wumva ushaka kugeraho mbo inzozi zanjye ziri big dream ziri big kabisa kuko ubu tuvugana hari aho hari ibyo maze kugeraho ku myaka mfite ariko hari ibyo mbona nkeneye biruta ibyo nagezeho ku myaka mfite cyangwa se wenda kuko imana izantiza ubuzima ntekereza ko iyo ukora ubona umusaruro w'ibyo ukora kuko iyo ukora uri umwana uba wubaka igisirikare kizakurwanira ushaje ariko iyo uba umunebwe uri umwana uba wubaka igisirikare kizakurwanya ushaje uyu munsi tuvugana nta management mfite yaba mu kazi cyangwa se muri mu miziki ariko nkurikije nyine ibyo mfite byinshi nteganya gukora ibirenze kandi bizangirira akamaro gusa ntago nabyishoboza nkeneye abantu kabisa kuko niba uri umufana wanjye ukabusa ugira ko hari ibyo nguhereza wiba nkaho ndi ukunda kurya ibihiye kubiteka ari intambara mbere yo kumbwira ngo umaze umwaka udashyira indirimbo hanze wakoze iki ese iyo nashyizeho warayirebye ese basi wafashe umuntu mu buryo bw'amafaranga cyangwa se mu buryo bw'imitekerereze wafashe umuntu bwa sheya ya ibintu nk'ibyo ariko ni ukuvuga ngo niba ukeneye ko ubona ko mba undi wundi ukeneye kumbona kuruta uyu munsi bigiyemo uruhare niba umuntu akeneye ko KTV ibahereza ibirenze babigiremo uruhare kuko ntabwo uzasohora ikiganiro nicyo kirebwa n'abantu babiri uje mu gitondo wubuye kamera
ugiye gufata indi video uri buhembe umukozi uri bwishyure mbese ibintu byose ari we bireba niba twereka urukundo natwe tuzabereka ibyo dufite kandi byinshi biri mu gikari batabona ya hanyuma niki wasaba abakunzi bawe kugira ngo dusoze ikiganiro niki bagufasha mbo abakunzi banje ikintu cy'ambere nabasaba uwumva ko nkunda byukuri agomba kuba umukiriya wanje cyo ni icyambere unkunda te na byukuri agomba kuba umufana wanje pana kubivuga kabinyereka byanyabye ya kuvuga ngo akajya kuri YouTube channel yanjye TID official agakandaho subscribe share comment ibintu nk'ibyo mbese nyine uko bikurikire uko bisabwa gukorwa akabikora mu bwo buryo akajya kuri TikTok yanjye ariyo TD Nails Solution akabikora Instagram yanjye nayo ni same na TikTok nayo ni TD Nails Solution na Facebook ibintu nk'ibyo ya kuri audio makaho nyine uzajya ajyaho cyase ku zindi mugazi curuza umuziki wandikamo TD official ibihangano byanjye ukabibona muri make ni TikTok Instagram YouTube Facebook n'izindi mbuga nyinshi zicuruza music hose mba mari kuri ni TID official tu kubijyanye na music ariko kubijyanye n'akazi k'inzara nabwo ni TD Nails Solution twasoza ikiganiro nkubaza ahantu ukorera nyirizina kugira ngo nge narebye stati yawe mbona ukora neza cyane nifuza ko nanjye nzakugana mu minsi hanyuma waturangira neza exact mu mahano kore yanjye nkorera mu mujyi muri chic flow ya mbere ugeze kuvurira ubwiza ureba kapa kanditseho manidi ukinjira muri yo corridor ugera imbere ukabona ahantu handitse TD Nails Solution hari amafoto yanjye na fifira ya hasa neza ameze fresh nahageze n'iki kintu cy'ambere kimuyobora ya hariho uko ntago ndashyiraho icyapa imbere hari impande y'ibyo vurira ubwiza hari akapa kanditseho manidi na kabacuruza inkweto za made in Rwanda na kandi ibumoso bitewe naho waturutse kanditseho na yami bacuruza amashanet ibintu nk'ibyo ariko nabana nimero yanjye wahagera akabona biramucanze ku buryo yamamagara 07/8/16/62/2 nani yo nkoresha WhatsApp 07/8/16/62/2 ya kuba diaspora ushyiraho akamenyetso ko guteranya 257 nyine ugakomeza bisanzwe aba diaspora surabakora ya nkorera aba banyamahanga ndabakorera benshi ku nyine aba nk'igihe umuntu yasuye urubuga rwawe cyangwa se kwerega biradukora ntago ari ibintu byaho ngaho gusa none se ubu sinshobora gukoresha ukajya muri Kenya cyangwa muri Texas n'andi nkawo iyo hageze rero umufriend wawe ukamusanga nawe afite iyo tuwa yo kuza umutamo nimero nyine ibintu bigakomeza kuryoha kurushaho none utekereza ko iki kiganiro kizarebwa n'abantu bano ku gasima gusa niyo mpamvu tugomba gukora bajye badutamo n'akantu ariko tubahereze ibya dandi bajye badutamo n'akantu sha ntari biryabo kabisa abantu beza baramaze iminsi bansaba kuki utari gushyiraho ibiganiro ariko ni wo mwanya bintu ugiye kudufungura oya nibyo kabisa sha nibyo kabisa nibaze bisange rega niba rega abafana bacu nyambivuga kenshi nukuri pe turabakunda na abana beza ariko se niwe wifuza ko ushaka kumbona nsa neza gute utabigiramo ari munyereke ko uri umufana kuko nuko wabona ngewe ubwanjye nini nzirya n'imare nambare fresh nse neza njye gukora iyo ndirimbo cyangwa icyo kiganiro ariko rero nutakireba ntago yaba njye wagikoze yaba n'uwo twagikoranye akacya prodinga nta kintu nyine uzaba udufashije cyatuma twongera gukora ariko mu gitondo nisanga wagakoze share washyizeho agakomenti abantu butanzakora n'ibirenze ya kandi turangize nkushimira wakoze kwitabira ikiganiro cyacu ya thanks nawe wakoze kunyakira kuri Kamire TV burya ni Kamire ya ariko ikaba yabaye KTV show reka rero tubashimireho abanye natwe ikiganiro kuva gitangiye kikaba kigeze ku musozo turagushimiye cyane nimba warebye kuva ku munota wa mbere kugeza ku munota wa nyuma respect kuri wowe kandi wibuke gukora like share comment subscribe nimba utarayikora hari abantu bajya bambwira ngo twarayikoze ngo turongera tuyikore subscribe ikorwa rimwe bantu banjye ahubwo avugana sha uzikubivuze ukanyibutsa hari igihe umuntu ayikora nk'uyu munsi wa posting nk'indirimbo cyangwa ikiganiro
None akibwira ngo kwa bikora kenshi niko ziba nyinshi ugasanga ngo niyo yashyize bayikuyo ariko hagataho ngaho Janvier much respect wazanye umwana mu kazi wari umaze iminsi umpangika uzana ibiremwa bya Petero none uyu munsi wazanye ikiremwa cy'Imana Ok, ndagushimiye cyane rero respect kuri wowe ibisabwa nabikubwiye ibuka gukora like ibuka kujya kuri hariya channel yitwa TID official tawona iyi nanda bifatanye ukandika official nyine o na double f na i na cha na i na a na ra babyumvise rero ndabashimiye cyane ndabakunda mbahoza ku mutima sinabona ukuntu mbashimira kuko ni mwebwe dukorera ni mwebwe tuvunikira tuba twafashe umwanya tugahaguruka imvo reka tunyagira namwe mujye mutwereka ko mudukunda musharing inshuti zanjye wibuke gushyira kuri Facebook abantu barebe wibuke gushyira kuri TikTok abantu barebe wibuke no gushyira kuri stats yawe uzabudufashije kuvuga ngo wakoze subscribe gusa ntabwo bihagije ibuka no gusharinga ku nshuti zawe ndagukunda rero imana y'amahoro ibane nawe nawe ubutaha njye twabanaga ni njyewe Kamere Dalila Now with that, ciao, ciao.